Narindi guteka teveri. Noneho ndangije mfata isafuriya nereka kuri gaze ndacana. Maze gucana iratomboka, mbwira bosi ngo naza arebe, araza arambwira ngo ningabanye. Ngabanyije mbona biranze ndayizimya ndongera ndacana bundi bwa kabiri. Maze gucana ihita yaka cyane. Yatse cyane tugabanyije biranga. Byanze nyine turayisohora turayikurubana tuyisohora imujye tuyikurubana ariko yongera umuriro. Tuyigejeje hano nyine ihita ikaza umurego wo kwaka cyane. Aha ngaha bari basize gaze aho bazicururiza, barangije gaze iracumba ihita iturika. Yaturikanye rero biriya bintu dore ukuntu byabaye byose byahise biturika. Nyine urabona nibwo bikiba, abantu bahise baza baruzura, nibwo barimo barabikurikira. Ntabwo wahita umenya agaciro kangana gute kuko urabona uko ari byinshi, dore byavuyemo amaparafo, ibirahure byamenetse, ni ibintu byinshi cyane. Ntabwo wahita ubimenya kano kanya uvuye ati byatewe n'iki, kereka wenda waguha amakuru uzicuruza akakubwira uburyo byagenze. Ariko njyewe ni ubwa mbere mbonye iki kintu cyabereye aha ngaha. Kwitwara neza nyine babona ko gazi itangiye kugira ikibazo bakaba wenda bahamagara abatekinisiye babishinzwe bakabagira inama. Twe turi hano ahubwo ngenda ntakomerekeye. Ni ukuvuga ngo twari twicaye aha ngaha ni mu Biryogo, ni mu murenge wa Nyarugenge. Urabizi ko abantu benshi tuba twibere hano turi kwinywera agakawa. Tugiye kubona tubona rero hano gaze iratse. Ariko uburyo bayakijemo nabo bayakije mu buryo ubona wenda gusa naho batabizi neza. Bayakije igerageza kugenda izamuka kuko izamuka babona nabyo ni ibindi. Bayisohora aha ngaho urabona ko ari akadobo kahiye. Bayisohoye hanze nabwo ikomeza kuzamuka. Bigera ubwo bayishyira munsi ya beto bikanga ko iri buze kugira gute kuzamuka ikaba yaturika. Ikomeza kugenda izamuka noneho cyane. Uko izamuka rero twagiye tugerageza kureba. Bamwe tugenda tuza dushyiraho itaka kugira ngo wenda turebe ko yazima ariko biranga. Ikomeza kuzamuka cyane bigezaho noneho umuriro uba mwinshi iraturika. Iraturitse iturika nk'imbunda. Ubanza n'uwari uri hariya mu Kiyovu yabyumvishe. Njyewe rero nkomeretse nanjye ngerageza guhunga nirukanka. Ubwo rero nuko bigenze, urabona ko ibisenge byaturitse, aha hari n'ingufuri zivuyemo. Ibikorwa byose by'aha ngaha byose bihise byangirika. Ntabwo wabasha kubibara ubu none aha ngaha, kuko urabona ko ba nyiri mazu barimo barakoropa ibitaka byamanutse biva hejuru mu bisenge. Ni menshi cyane aya yo muri aka gace yose ibisenge byagiye biturika, kandi kari akantu gato cyane ahangaha. Dore gaze yari iri hari. Nuko ngo niko tunywa ka cyayi nko mu saa tanu, ubwo twagiye kumva twumva ikintu kiraturitse, ariko umuriro wanje kwaka, umuriro umaze kwaka twemeraka gaze barayisohora. Maze kuyisohora barazimya biramba, bayinaga muri rigori hasi munsi y'kiriya kibeto. Aho kiriya kibeto ngeze ngaho wakomye ukuntu gahitaka abana gahitaka muri kanya gitaro ko gihanze cyazima, abantu ati mwari gushyiraho amazi ni mabi, birabwake cyane. Ubwo rero byagezeho ngaho iraturika izamura ikibeto iyegisipoza ano mazu yose uriho hariya, amapurafo yamanutse. Ni Imana ibarokoye ntabwo ari njyewe. Kubera ko twari turi kunywa aka kacyayi hano hepfo, tujya kubona tubona gaze nyine barayisohoye hariya. Bamaze kuyisohora bayitereka hariya mu muryango. Noneho twebwe tubonye ikomeje kwaka, turavuga tuti iriya nzu irahita ishya yose n'abantu babe baheramo. Ikintu nakoze, nashatse intebe ndende ndayifata ndayisunika ngira ngo igwe mu muhanda, ntiyagera mu muhanda. Ku bw'amahirwe igwa munsi ya rigore hariya munsi ya kiriya gisima wabonye. Irahakiye, tukamenaho umucanga, tukawumenaho, tukashyiraho ibintu bikonje. Ifinali rero iraturitse, ituritse iterura kiriya kibeto wabonye hariya, ihita kwisenyaguriza izi nzu zose ziri hariya. Nukora niyo mpamvu bari kuvuga ngo narokoye abantu benshi, ariko ni Imana ibarokoye ntabwo ari njyewe. Kubera ko hari igihe utakaza ubuzima ariko Imana itagukuyeho amaboko ntabwo bishoboka. Ntandaro ntabwo twayimenye kuko bari gukoreramo hariya
bo ashobore kuba ariyo bari bari gukoreraho nyina niba bayifunguye nabi kakana cyane ntabwo twabimenye twe nuko twabonye twatwicaye hariya tubonira kwa keri hariya mu muryango tugerageza uburyo ki twayikura mu muryango kugira ngo datwikane hariya amazu ubonye yasenye eh gaze nyine yituritse gutya nyine biba ari ikibazo urabona isatu uyu muhanda ha yangije purafaha ibirahure by'amazu hano byose byagiye bimenagurika kubera ingufu za gaze eh Eh 90% usanga inzu ari ntoya ariko noneho iyo uyikoreyemo ukabona itekeramo mu nzu haba harimo ubushyuhe gaze nayo ubwayo ni gaze nyine nayo ikorana n'ubushyuhe urumva ni ngombwa kugira ngo ibe yanatomba ubundi nkeka ko gaze yagakwiye kuba ifite umwihariko wayo waho igomba gutereka hatandukanye n'ibikorwa ugomba gukorera hafi ya hafi yaya honga icyifuzo nuko hakazwa ha amahuguro yo guhugurira abantu buryo ki bagomba gukoresha amagasi eh naba bakanahugurirwa buryo ki bashobora gukumira inkongi igihije eh hari uburyo ki gaze izimwa iyo itombotse abantu ntago babisobanukiwemo kandi rwange icyifuzo nabona njewe nuko hagira ahantu habugenewe guteka rya cupa rya gaze none aho dukorera nitwegere rya cupa rya gaze sibyo tukegera rya cupa rya gaze tugiye kujyatsa gusa ndumva rwo ruhare rwanjye icyo cyifuzo cyanjye ako bitewe no kurutuba turi mu kazi n'amazu yacu n'imyubakire yacu urabona kuntu ifasha amazu amwe ifata hakujya y'umuhanda irashwanya gusa Nuko nguko icyifuzo cyanjye ni icyo ngicyo kabisa. Nta muntu twaye ubuzima kereka umwana umwe w'umukobwa wisugwa ugwa hasi ari kwa muganga na n'ubu ngubu nago turamenya ukuntu ameze ariko bari kumukurikirana neza. Ni ibirahure byagiye bimeneka parafo zigenda zivaho. Biri kumaza hafi agera muri ane cyangwa atanu. Atandatu. Urabona aya mazu. Twebwe ikintu twebwe twakora twebwe abacuruza gaze abakorera muri aya mazu bagombye kujya bitondera gukoresha gaze bakamenya uko bagufungura gaze bakamenya n'uko bagomba kuyifunga. Uyifunguye nabi n'ubundi iraturika. Ariko uyifunguye neza nta kintu itwara. Hari abantu bajya kuri gaze bagakina n'uko n'ubuzima. Ubundi bayigiye kuri bayigiyeho bakayifunga uko bikwiye. Bakayifunga nuko bikwiye nta cyose yatira njyewe ni mu gihe nkorana kugenda mbatwaza amacupa ya gaze nka nayo abacomekera ubundi njyewe kuba mbisobanukiye ndabisobanukiye bavuga ngo mbere yuko ujya gucomeka gaze mbere yuko ujya guterura gaze guhitura aho ugiye kuyitereka gerageza wigishe umuntu ugiye kuyikoresha ukuntu igomba gukorwa none ubwo umuntu agiye kuyikoresha ntabwo aramenyereye ukuntu agomba kuyifungura ubwo yayifunguye yibagiwe yuko kuyifunga yagiye gucana ikibiriti yibagiye yuko kubanza kureba ko ifunze ngo nta kindi kintu nakongera ikintu yakoze buriya ni ikosa ryabayemo ariko buriya arabibonye buriya niyo njya kuyikoresha azaza abanza yitonde abanza arebwo icupa rifunze cyangwa rifunguye hari ukuntu umuntu ajya kugura gaze yamara kugura gaze kuri ba bantu batayimenyeye kuyikorera kubona arayikorera ayishyiriye umuntu ayisaha itura kwa kundi ugiye kuyitura rero ishyizeho ikibiriti niko kwa kundi uhita iturika Ako wibanze kwerekana akanya n'iminota itanu nta kindi gutwara ubwo umuntu ayikoresha uyikoresha wasanga atarabimenyera wasanga ari bwaracyikoresha buriya ikintu navuga njyewe ni nk'inama urabona ubundi mugaze buto yabukoresha ikibiriti ntabwo bwakwiye gukoreshwa ku bantu bakora nk'amaresitora cyangwa iki kuko urabona ko iyo gashyushye cyane iriya burabura gaze buto bisa nk'abantu bo muri geto bano ni babasore ukuntu bakoresha mu gitondo na nimugoroba aho kuyikoresha amasaha agera muri ane atanu karaturika ni ngombwa ahubwo byibuze abantu bakora ikintu by'amaresitora bajya bakoresha nka ziriya gaze nini z'ibiro 12 kuzamura ziba zifite n'umugozi w'uko nuza gaze biri guca mu mugozi ariko kariya ni ngombwa n'undi karaturika y'uyu bakoresha umwanya munini cyane inyi ni kara gatoya bakoresha ibiriti gucana nyine uragira rero no we yanati yafunguye atinda gucana kinuza acaniye gaze aramaze gusohoka ari nyinshi yakwirakwiriye none niko kubona ko bigiye kuba bigiye guturika
asoranza kira musakira kibeto ahubwo nabwo cyaturitse cyabeto kiratumbagira no byatari n'ibyo byose rimwe na buri tahaba yo cyakibeto kira kitahaba cyakibeto yako yangiza amazu minsi cyane cyarwandiza n'abantu eh nyaranice hariye bicara ni mukunga kawa ubwo n'ubwo mbona gaze bayevanye kirare twarevanye mu nzu baritereka hanze maze kuriteka hanze bigeze aho ngabasunika muri karo gafereje ka muri karo kari gori kanga none ubwo umuntu bazana igitaka cyo kuzima no kwa kurateka atera gitaka none umuntu ukagenda uzamu kujya hejuru biragumya biraka bigeze aho kiba kiraturitse kizamura aya mabati yangaha kiba kuzamura amabati yangaha kizamura no kuri izi zahanga gutya ubwo kirangije no kiraturika giturutse ubwo abaturage bose barahunze baragiye niwe ari kimwe wari cyabateye wenda rukwicara nabi cyangwa se rika wenda yari ifite wenda nka fuite wenda aho bakiriza kuri ka kanuza ko hejuru bafungaho cyangwa se ngari wenda ifite wenda nka fuite yayo niyo mpamvu rero cyabitegura wacyanye mu rucyo kwitu cyo ku ruhande maze bacye kuza ku ruhande no bagaca mu nzira yayo niko gutomboka rero ko nguko Antoine Munyaneza ndi umunyamabanga ushinzwe ibikorwa kagari ka Biryogo iyi mpanuka rero ibereye hano yabaye saa 6:06 abantu bari mu mirimo yabo bisanzwe mu maresitora batetse abandi barya nkuko bisanzwe nyine so hano rero muri iyi resitora gaze yajimije akagaze gato k'ibiro 6 kanga kuzima agerageza kurwara nako karanga none ageze aho aragasohora bashyiraho matorosho biranga bashyiraho umucanga biranga nibwo rero bagashyizemo hariya munsi ya kira kibeto karabastinga karaturika ariko kubwa amahirwe nta muntu kakomerekeje uretse amazu yangiritse ibirahure n'amaprafo hari n'umwana w'umukobwa wakoraga muri resitora abaturanye wagize ikibazo hindaga igihumure ariko amaze kuba ari arime nibura ari kwa muganga ariko nta kibazo afite so kugeza ubu ngubu rero turimo kubarura ibyaba byangirikiye ahangaha kugira ngo tubashe kumenya ibyo ari byo oya turacyahuza imibare burano turimo kwandika ntabwo turabasha kumenya ngo ni ibiki byangiritse mu rusange ariko ibyinshi cyane ni amazu ni plafond z'inzu n'ibirahure byagiye byangirika n'ibindi bintu by'abacuruzi wenda byagiye bigwa nk'ibimeneka bikameneka ariko ntabwo turi twamenya umubare muri rusange urabona biracyagwa n'ubu ngubu kubera ko hari ibikireretse biracyagwa murakoze cyane ngira ngo ubutumwa twagenera abantu bose bakoresha gaze no kwitonda kubera yuko gaze ntabwo ari ikintu gisanzwe hari amabwiriza yagiye ashyirwaho abantu bakajya bibuka kuyasoma bakibutsa kureba ko aho ari gutekera imigozi ya gaze ko ikiri mizima bayikoresha tuno tugaze twero 6 nabo bakareba ko tukiri tuzima hari abacanira hari igihe bipfa umuntu akagira ngo yaraguze byararangiye kumbe turasaza wagira igihe cyo gufunga bikanga gufungura bikanga bakajya bihutira kujya babihindura bakanacunga aho bishoboka gaze bakazishyira hanze bakareka kuzishyira mu nzu babamo bakoreramo imirimo yabo batekeramo ari nacyo tugiye kubwira abantu bacuruzi bose ntabwo twari tuzi ko batekera ibyayi abenshi batekera ibyayi mu ntuzi mu nzu banaseriviramo abantu so turaza kubikurikirana rero abantu tubagira inama yuko bajya bagira ahantu batekera n'ahantu bahere abantu byo kurya Thank you.